Reba ukuntu uri mwiza, urabona hari uwaguca amazi? Ega mbagira Yo ngo bafata nabi. Abasore mukunda kwirarira. Birari, ariko ufite ikihe kibazo? Hano ni iwanjye, nta kibazo. Nta kibazo mbega. Wapi. Okay. Telefone, ubu telefone nyibagiwe. Iyi ni ikiraro. Ariko mwana nyagasani, uru rugi rwabaye. Soni ndi ukudo kandi si ugeze hano. Kuki wari watinze kubera iki? Nibagiwe telefone, wari watinze kubera iki? Kubera iki? Ko wari umbwiye ngo ugiye mu murima, ugiye mu bintu by'amasengesho, ariko si wambabarira. Kamera ntambutse. Ariko si Kamera ntambutse. Ugiye kureba n'iki? Ugiye kureba n'iki? Urambaza ibyo? Uriya ni umugabo wawe? N'uwanjye nyine, wese n'uwawe, wese usanga atari njyewe. Uriya mugabo wamumenye gute? Ntamumenye ashushanya atari njyewe uri mwiriya. Umugabo wawe hari uwo nakuruye, hari uwo nazanye. Mwiriya Nizanye nzanye se? Diane. Nese nizanye. Iranzi imyenda wari urimo. Ariko abagore rwose mwarasa. Ese ubundi ushobora guhura wenyine? Nagucapa. Wancapa se? Nyemeza amagi. Nagucapa. Meza amagi se. Yaciye mu nzu yanjye. Ihangane, dore umwana. Uranyumvira? Nawe N'umugabo uzi? Umwana. Uyu mugore umuzi hehe? Umuzi kare kose. Ha, ariko ye uyu tuziranye mbere yawe. Yewe, urambwira ngo nifate umwana kweli? Utamufata se uwawe? Ariko ubundi wowe ko mubwira ngo uri umusore uyazanye, ubundi muziranye hehe? Nyine ni umusore. Nase uyu ni umuntu ugira reba amenyo. Nongeye kubwira njyewe, uyu mugore wawe bwiza ahantu wamukuye. Ariko se wowe uri uwahehe umuje? Yewe, mwese nawe. Muze utarayubatse mwizanye se byembwira ko ari umusore ubundi wakunze. Runaka. Ariko- Runaka. Usabye imbabazi basi. Nta mbabazi nshobora kuguha. Njyewe ufata umbwira ngo uri umusore kweli? Hanyuma isoni. Ca ibi byo ntabwo turi bumvikane, ariko ubuye muziranye. Simva kuba nakwishyuye, sinakwishyura amafaranga yawe koko. Ushyire hasi. Ntacyo buramwonza, ntacyo buramwonza. Wowe uraza. Abantu baricaye, ariko se bimeze gute? Babarira. Ubundi bimeze gute? Babarira, nta n'ikintu twari Wapi, wapi, wapi? nta n'ikintu twari twagakoze. Wapi? Ibi bintu bimeze gute? Basi babarira nyine, kaze Ubwo gusobanura. ni uburakari mu Nubwo nteye. wenda- Uburakari, ariko mbwira mu nzira, ariko inzu yawe. Wowe wa mugabo. Wowe. Mwaretse, mwaretse. Ibi ni ibikiraro nakubwiye ngo umubwire muri bantu uri bantu uri Dore uyu nguyu bantu. Uyu nubwo umucira urubanza, si we udufashije umwana, ni wari umurambitse hasi. Mu nzu yanjye. None reba uriya mwana. Umwana wanjye akurekera hasi. Ibi birashira, mwari kumukandagira. Mukandagira. Mwari kumukandagira. Ariko nubwo bigenze kuriya. Ariko se mwiyumva wowe wavugaga ko Ntabwo niyumva nawe. Wakihana, wowe wambwiraga ko uri umusore, none rero aka kanya umugore wawe wakugoye gituma ese amaherezo ni ayahe? Nyine. Njyewe nta n'ikindi by'imirwano yanjye simbyitayeho, njye nshaka miliyoni zanjye meresi kashi. Umva, nta n'ikindi, umva, oya, nta n'ikindi kintu nkeneye kumva. Twavuganye miliyoni 2, mfite record. Erega umenya ko wabivuze nagufasha record, cyangwa se akanya mpamagare baducire urubanza. Izo miliyoni ngenda zitunze. Gera ugurishe umunani wawe, mbese birandeba. Ariko muzi ko mutagira n'isoni. Miliyoni Miliyoni zirava he? ubusa. Zirava he? Ntabwo mbizi. Iryo sigaye imishinga. Aragurisha umunani we. Afite aho ari buyakure. Afite aho ari Umva, buyakure. ndayashaka. Miliyoni murayikura hehe? Rega nanjye ntabwo nyitunze. Arega mada, nanjye iyo miliyoni ntabwo nyitunze. Arega nta nubwo twari, ariko twari twavuganye, yari rwari urukundo. Ngo madamu, madamu, madamu ibiki? Madamu ibiki? Ariko kowe ntabwo nigeze nkubwiye, ntabwo nakubwiye ngo basi mbabarira. Ubundi si wari usanzwe unkunda? Saje. Komeza wihangane, sibyo? Abarira yayobye. Ndababaye. Ngiye kuzajya nkorera abagore b'inaha ngaha ngo uratanga ngo miliyoni, miliyoni y'iki? Ega buriya nawe mwigira ha nde, nta kuntu waba wandebera ubusa ngo umbwire ngo njyewe ntabwo uri bunyishyura, uranyishyura. Kuko aka kanya mfite record y'ibyo twasezeranye, cyangwa se niba mpamagaye kuri polisi, ubwo birakemurwa na leta. Ah, basi mbabarira. Mubabarire se wampahiye, waraye umpahiye ku buryo umwe ngo nimubabarire, wowe se umwana wanjye yari? Ego. Ko nawe mbwira uko turabigenza, iri jana tugushye. Njyewe ko waza tuvuga yuko dukundanye, ibyo by'amafaranga biza. Nta je t'aime inzara itema amara. Ko numva hano hantu nteza agasaku, byagenze bite hano mbere? Nyine bose ubu sinakubwira ngo iki, nyine twaganiraga hano nk'umuryango, twaganiraga hano n'ibisanzwe. Umuryango wose, abo bantu bose se n'abagore bawe? Ndavuye ngo ceceka wa mbwa we, ntagire ikintu wongera kumbwira. Imbwa? Umuntu w'umugabo yitwa imbwa? Yose wamubwira ko ari imbwa, wamubwira ko ari umusega, muranyishyura. Nibwo bwa mbere nabyumvise. Nanjye ndumiwe. Ngaho Umuntu w'umugore. Reka, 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 reka. Yewe, ndumiwe pe, kuva Aya magambo nanjye niko nayumva. Ntabyumva niko ntashano muragwisha mu rugo rwanyu ngo mubyumve, ngo imbwa, imbwa, nabibwa n'inshuro 100, imbwa, imbwa. Ibintu ndi kumva muri uru rugo bimeze bite? Reka nanjye mwa bagabo mwe, niwe simubyumvise, sinarenzaho iki, ntarenzaho iki, ko nanjye sinzi ukuntu byaje. Ntabwo ibyo bintu bibaho. Gira vuba vuba ukemure ibibazo. Umva, ntitaye ko bakubise ngo uri imbwa, cash, nyishyura. Nta nubwo ushobora kureba ibibazo umuntu ari. Naranjye yawe namubonye. Umva, mbwira uyu mupanga yawe wanyishyuje. Kemura ibibazo biri mu rugo. Nanyishyure, nanyishyure. Cyangwa Nanyishyure. ugire uva aha ngaha. Kemura ibibazo, kemura ibibazo wa Ni mugabo. mwana mwese turabona urana ababyeyi n'umupanga wawe mufatanye mu nyishyure, cyangwa muze ngo mumukure. Tugakemura ibintu. Nibanyishyure nigendere. Rwose do. Oya, kemura ibibazo, kemura ibibazo. Uyu muntu apfa, ubundi wowe urajya gusambana ukayishyura n'ay'inzu, urumva aho? Jesus Christ! Niko uri ni Ariko wakabaye. Wowe uri ku ndi kukwishyuza n'abandi bagukora mwishyura, ariko ibyo ntabwo mbyite, uranyishyura. Imbwa se ntabwo Imbwa. ndi imbwa. Rwose nanjye Ntabwo badakwishyura. natwishyura. Nanjye ari undi kukwishyura. Aba bishyuye. Mugurisha umunani. Ariko ko twabikoze turyohewe, ubu ubu bw'umbinutse. Erega ntabwo uryoherwa mu nda hashonje, waryoherwa mu kanwa mu nda hashonje se? Naje tema inzara itema amara, nyishyura. Ishyura, banza unyishyure. Nyishyura. Banza unyishyure, banza unyishyure rwose, banza unyishyure. Ubwo akwishyura nanjye nyishyura, niko bimeze. Gira vuba ahubwo. Oya, nabanza. Gira vuba, gira vuba vuba cyangwa. Akakugira agakuraho da, oho. Uretse kudufungira, dore madamu simfite aho namwerekeza n'umwana. Nzi amafungo. Njyewe. Oya, mumpe amafaranga, mumpe amafaranga. Ngere barangimana atwara umwana. N'ubundi ndabona. Rwose mara nawe. Basi mumpe igihe. Oya, ntabwo. Ntagiye nta. Zana amafaranga cyangwa shyiraho ingufuri. Ariko bose wakwihanganye kuko. Oya, reka nze, reka nze. Basi ihangane, ihangane nyabuneka. Igirayo sha, igirayo, igirayo nze. Ariko si wambabariye kuko. Igirayo nze, bahereze utu.